turahiri joro nta kindi turimo gukora no gutegura uko dukwiye kwitwara kuri finali ntabwo turimo kwitegura nk'abantu bye ndiye kuva gusa ngo tuzaba tuje kureba ngo uko ngo umupira ukinwa twaje kwitegura uburyo ikipe igomba kwishimira igikombe ngira ngo wabibonye nibyo dusobanuriye abantu kandi nanavuga rwose ngo mbone umwanya gushimira baje muri iyi nama twababwiye yuko abakinnyi imbere yuko bajya mu kibuga byari bikwiye ko hagira akaboko nayo nabimeye ko uyu munsi tugomba kubagurira amata kandi warabibonye babikoze ndagira ngo ubwize kuri yuko abakurikiranye amashusho y'inkotanyi zinjira muri Kigali uhereye Nyacyonga baguhaye iyo image wayireba uhereye Nyacyonga ubona ko iriya nzira nayo bitije ngo niyo Kiyovu yaturutsemo reka dushimira ko ari nayo inkotanyi zaje zituruka 600 bamaze kugera muri CND sibyo baririmbaga ko batari bagera inyamirambo umujyi utari wafatwa ubu uyu munsi rero kongera gutwara igikombe abo 600 na bagenzi babo bamaze kubohora igihugu mu myaka 25 ndagira ngo nsaba abantu b'inyamirambo ngo inkotanyi zaririmbye ko zije inyamirambo turazakira ariko noneho natwe kugira ngo tuzishimire tuzereke ko twakiriye imfura bareke tuzereke iki gikombe kwa perezida wa repubulika tumaze imyaka myinshi tuticarana nayo muri stade kuri inshuro ya 25 rero kimwe mu byashimisha Kiyovu dodosi igikombe cya mbere cyatanzwe mu Rwanda cyatanzwe na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame yari vice perezida uyu munsi ku myaka 25 twibohoye ubu ntabwo akiri vice perezida icyo gihe twatsinze Rayon Sports ibitego 3-2 niyo gikombe cya mbere cyatanzwe hano muri iki gihugu yagihaye Kiyovu uyu munsi rero nta kintu cyadushimisha nko kubona nanone igikombe mu myaka 25 tuje kugihabwa na nyakubahwa perezida wa Repubulika atakiri vice perezida ahubwo none ho ari perezida